niba humuye kukona sezeranye imbere y'Imana ko nzagukunda kurusha uko wiko. Ariko Mana urandebera ngo uriya muginga ngo nimbagwe kwera. Ahubwo bagwa ari kuntinzira ngire vande kumwirebera ubundi baguhe no kunkereza gusa ariko ntari bito kandi ihangane ariko amafaranga yo nzana yamukura tu ubundi nindangise mwihore mwanje andebera. Kwicaraho udore mvuye kure. Ubu rero shamvuye kure. Ubu tandeba ngenze itege indege. Urumva? Ndakumva rwose. Ubu ibintu utabireba umva. Kuva Kigali bizanyo ni gare. Urumva? Kugira ngo bingere byatwaye amasaha menshi cyane. Shiri kuko ni gare. Shiri ariko nta kibazo nahinze uburango zaje muri vewuti yawe none se nta modoka ugira ngo uyu modoka ndayifite njyewe imodoka ndayifite nuko nagize gucya mbona Kigali ari byo riranyura mu muhanda si byose oke kuko turi muri bya bihe bibi ngo ni cyakora ndateraho nicyo kwemerera umva rero nta kibazo Shiri umva rero gucya turi gutinda ngufite Imana wow ngufite Imana urumva ugiye kuwombeka amaso yawe uhume umva ibyo ndabizi rwose ntagarika ubundi nge gukoma Imana nge kudebuka ni nge kamugi Sheri huma ngiye kugwereza Imana kabisa imeze neza sibyo huma rwose umirize nagureba ngo nahumye ehe reka nze ndaje ngwereke rero ndaje ngwereke sha uve kuri izi nkweto zanyu ngo z'abasirimu akoraho sha bomba sha nze ngwereke era kesha zenye kwambika inkweto sha kanzanye kwambika sha erega buranda kwemera urumva utagira ngo niwe wari wambaye ese buretse bura urumva none wa urumva inkweto yawe umva shire nkawo mukuru shire izi nizo nkweto zanira uko nange ndi umukozi wikorera imicanga muri sare aiwe narinzi kubura numukobwa kumenika gutindi ndapfuye we kasoni handebera narinzi wono umukire none wagira ngo yagize ngiye yikanze ndi umukozi wikorera imicanga naso gusa ariko ni inkweto koko bihuriye ku handebera muginga musa nyangirije igihe kasoni anitegereza shiri wangereza narinzi kubura umukobwa ni sawa ariko ndacyagukunda pe shiri mbabarira rwose mbabarira kabisa Ndifashutese. Ndifashenese. Umva buriya ngiye rero ukundeba gutse. Mu mutima ntabwo naringekanye na namahoro nari mfite Sheri. Ndabura wowe ntabwo usumuje. Ufite uwe mujinyase. Kibyara kingiza ibintu cyankore. Mu byara wawe. Byara wawe. Ee. Gahari kuma impanora. Sheri, rwose pe mbabarira twicara kuko ndi kumva nananiwe. Sheri, nta kibazo katwicara rwose nanyandananiwe. Ngi bibi bintu mu nungo niwe yari yankuzaniye Sheri de bintu mu byara wankyansaniye rwose birabikweto koko yabona koko njye handi kuri mana zinkinira koko njye ubone nambara birabikweto njye rwose koko mba mubwire Sheri ndakunda ndakwinginze naremewe wowe naremeye kugukiza gahinda kose uzage wanje ndabyumva rwose sibyo Sheri rero muri uwo mwanya mbabarira wakira kanga wow sibyo Sheri subundi Sheri wabagaye koko kandi nangira icyo kibazo nibasaga Sheri mana rero Sheri sibyo ibyo byose rero nabikoreye kugushimisha sibyo nge ndi imbuto zawe uko ushatse kose wanje sibyo shu Sheri
ujure kabo ngabo bakinana ibintu batazi sibyo kikirani kibyara kigibura gose kihore oya zihanganire sheri sibyo sheri suzi ko nkukunda se isha naye ndagukunda niyo mpamvu nakutekuriye kangaka kugira ngo sheri ni we musheri abandi no kubesha gafate bose akanaka nakawe urumva urya selfie utambuka upapala mbese bumva uri kulu wumva uri kulu akangaka shu sukabona Ya, abandi bari gutanga smartphone nje ndi gutanga mukasa ariko nakumiro kabisa. Ngombo cyanje. Nono je ubu ngubu ngiye kugufata ugeze kuri kaka bari hariya hepfo sibyo? Noneho ubundi dufate ku kya bouchette twiyahuze n'utubyogo sibyo? Ako gahinda gashire ube kuri aba bagingo. Shiri ni we musheri rwose. Sha twigendere mwana. Yes way. Yes. Yes way. Urabona harakano nibagirwe hari iki ahubwo reka ngereyo sibyo ngusanga hangaha umaze kubyimba kimba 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 aku ntabura rebuka bona urumuhungu umva nje nifashe ngurisha ingurube yanjye ibwegetse kugira ngo ntange ibano none ahubwo wehe urifata ukazana mukase cyakora muragwira ako sisha urire wowe resha n'inzina ya fiyu Mujyane sha mujyane no musoko haba mabandi sha genda sha amutwaye genda sha genda wa musenzi musevire uruvujyo karesha pu Sheri ndacyagukunda gakundane na corona